Hi mwami. Hi tu. Meze bite? Ntari mwese mwana, umva, ubu ngubu umuntu asigaye yirirwa agenda ku buryo mwana ubona n'umuntu waguha sente. Wamuburiye se? Yarakomeye mwana. Mwamuburiye, mumbwire mbarangire bwite. Ngeze mwana n'ikinamba ngenda bataba imirongo. Mbwira njye ni mirongo. Andika 072. Iyo umeraho mwana. Andika ntarise. Uyu mwana. Ati imidani yanyu murayishakira wowe. Nabidange. Umva. Mwana, aho mutise n'uwo mbabwira, noneho hari haruguru haje abazungu. Reka. Ugenda niyo wavuga morning yonyine, umva ibintu bitabyuka. Hari uwagutayemo umurongo se umva? Bimeze bite se? Yambaye amadolari, mbura aho njya kuyavunja. Reka njye Ngura gukora bijyanye mu bazungu. mwana. Ntaribi. Ayo madolari. Murangire, murangire. Jewe nyine urebye nasize ahantu no kumenya imbeba zarayatwaye. Yarebe mwana, ubwo mbuyamba. Ni ibisanzwe. Ndetse mwana, ntabwo ubwo twabitinda. se ni nyagura, urumva njye ntari bube mu ntega mwana. Njye reka nkurangiye, nakwemeye kumutaba imirongo ubwo. Yego se sinzi. mwana. Andika 072. Oya, ibyo bya nimero mube mubireka. Uwabona uri gukoresha iyi gatushe wandika nimero. Wamuhaye kumadi. Njye namubwiye wowe ko ufite iyo nyine, iyi ngiyi ni akazi no kureberaho isaha kubona. Muri tomate nta saha ibamo. Ishobora kuba irimo ariko itabara neza. Yereke n'aho uyibitse. Ngo nyikweretse bayinyiba hanze amenyo ameze uku. Turashize none kubwire ngaho uteye imirongo gise nabona uko agira tomate. Twibwirire mbarate mu rugo mafite nk'50,000. Uze kuza nguheho, ndayaguha yose nako kugira umenye ko nanakijije. Tomate ya 50. Oya nyine urabuguze ukaziyo ariko. Akako ntabwo nagatoragiye. Ubu se ariyo gatusha isa na cyane. Rero ndakubwira Nzira we rata n'imirongo. Andika nomero 072. Abakobwa tudakura. Gute se mudakura? Urabona biriya bikipe biri imbere mani. Uzi ko ejo bundi twiganaga, none rero ukuntu bahaye Barakuze rwose. rwose. Harimo umwe tumeze kimwe bana, nimugire ubwoba. Mureke noneho mbibutse bari abantu bashaka kuba bafite amafaranga. Stop. Abanza abakobwa tudakura. Kubera iki? Gusa twakora ari imbere mwana, reba ukuntu bameze kandi Ibyo biraguhangayikishije. Ejo bundi twarigana. Salama mani. Ni meza wanjye. Amakuru uraryoshye. Ubwo se we kwabuze? Mwaragiye mu mwana none nashakaga kukagura. Mwaragize murakabaye ubwo se nabona. Ahubwo Reka njye nyine wowe mbari. Kubera iki? Urambona agatima. Ndumva nakubera agatima karahari cyane. Njye icyo nshaka ni tomate. Mani, nibura aka gatelefone urabona ari kazima mani. Karakora mwana. Akana kanjye ni kazima mwana. Mbese mwana, ko mbona muri kugahambura kwigahambura no muragatesha imirongo mizima. Wikwiye gupesera mwana, ni kazima bene tuzabonana ubutaha. Utayampaye. Nyine mva nkubwire. Hari umuntu. Ese ntizo wayizanye n'inyangamugayo. Boy Richard, kill this beat for me. Babarira fa. Babarira nukuri. Babarira fa. Ibigori turabirokotse. Ariko telefone none turazijyana. Uretse ubu ngubu ukatureba ko Ni mu byagari. Urabona ko baguha n'5000. Nibwo yarakishembura ahubwo. Njye niyo wampa 2. Ahubwo mwana, hari umutipe bafashe. Yabana mugana ashobora kutuvuga. Nabonye agira uruntu rw'urugambo, uruntu rurerure, ariko se n'ubundi yibeshya akamvuga namu. Yarabizi namwe. Abo namurotsa muri bose ni hafi. Tugende, ndabakwereka n'imbago. Bose mbabarira, bose mbabarira, ndabakwereka. Mbabarira ni ukuri bantu. Mbabarira, mbabarira. Tubayeho none. Murabona ndi Muri cyo pasiteri kumera wese nkuzi he toka we naho nkuzi, naho nkuzi. Uzi twabikuye he? Fatura winjire mu cyawe. Isora si iki se? Fatura winjire ko ujya tubaranga kwiba telefone yawe wowe. Genda genda, kubita ahubwo nyegera, kubita aho se. Itonde, itonde mubwire, itonde mubwire, itonde, itonde. Uyu nguyu yibye ibikose. Uri kunjomba umunwa njyewe. Kuvomba umuntu by'ibiki by'ibiki, genda. Gitifu, batwibye kandi ntabwo tuzi uburyo bazitwaye. Ubu twumvaga twariganye, nta bintu byo kutwiba amafone yacu bafite rwose. None se byagenze bite kugira ngo Ntabwo babibe? twabonye uburyo, erega natwe twabonye baza badusuze ko None se babashikuje amatelefone? Bazitwaye. Umva nyine baje. Bamuve. Kamubwira ko gitifu byagenze, baje nk'abantu twiganye, baraza baradusuhuza ntitwishimye twese kuko bakadusuhuje, fone bazikura mu mufuka barazirebesha ngo zimeze zite. Natwe nyine turavuga ati reka tubasize, n'ubundi nabiganira ni inyangamugayo baraziba. Twaganiraga kubera ko dusanga twaraniganye. Reba bagiye kuyivura, noneho barangije barirukanka, tubona bariruka, tuvuga ati nta kuntu. Kugira ngo nimweze mwibye. Oya. Nimweze mwibye. Aho Musubize ibyo mwibye, musubize buri muntu ibyo mwaka. Urabona, ariko okay, ukatuhasi umugari wawe tubabare. Akira telefone yawe nari nakwiye, akira telefone yawe nari nakwiye.